Bienze. Niba kubahirije se. Umeze ute se? Sawa. Ese ubu si uburyarya? Oya, siko nk'ubu hari ibidanje. Yego, mfite ubwoba. Bisa neza kabisa. Uri kunungura neza ry'Imana. Yego. Nawe wambaye neza. Nibwo se. Nshaka kukubwira keza kandi sibyo se. Ariko kubaza Wawe ni ibintu nari ntegereje n'ukuri kw'Imana. Yego. Basa neza tu. Nyine mbere na mbere nyine no kwirirwa ntinda nyine. Kuvuga ngo naje kwitekerezaho nyine tu. Naje kwitekerezaho nsanga nyine tu. Nsanga narayobye ngira. Ndavuga nti uwabikubwiye sibyo. Urabona ibintu nagukoreye byose urabizi sibyo. Mbwira ko nkunda kwirengagiza n'iki. Hari umugera nyine nari narakunze tu. Sibyo. Narebye mbona kwirirwa mwiruka inyuma. Ndavuga nti ntabwo nakomeza kwiruka inyuma y'ibyansize nyine tu. Kuko nabonye ari uguta igihe n'umwanya. Wenda si ngombwa yuko unamumenya sibyo, kuko nyine gusa nyine jya mubwire ko mukunda. Wawu. Ubundi si icyo cyitwa amahirwe cyari cyaraturutse. Sha ndishimye n'ukuri kw'Imana. Yego. Ndishimye pe. Sha Sha nyine nizere ko atari kumbeshya. Ah, buriya reka nkubwire. Buriya kugira ngo wumve ibintu ari byagusize nyine tu. Gusa nyine nabonye urankunda. Sha n'ukuri kw'Imana. Nanjye nicyo gihe Nawe ngukunda. urabizi. Sibyo. Nyine buriya nubwo nanjye nanirengagizaga buriya urabizi. Cyo kubona bwa mbere. Sibyo. Nakuruwe n'impumuro yawe urumva. Ndengekera ndakureba mbonye ubwiza bwawe bituma ntekereza ku nseko yawe. Sibyo. Bomboro ya soro. Nze, hey, umuhungu w'amabuja asigaye azi gutaratara, agaswira, komera. Ewe, ndabibwira mabuja. Ewe data we. Agaswira. Kihore. Uramuzi. Nari nzi ko kuri uru rugegera rubi. Ikigo kiba mu rugo. Ni umukozi Ni umukozi bazanye nyine ndi kubona nta. Ni zamu se? Ni zamu. Nicyo bazanye gusa ngo kira erega mama nawe sinzi ibintu akora ntazi ibyo ari byo. Nka kiriya wabona koko kiri. Iyo ariko kitambara no muri mwe. Kandi ibi nari ntegereje n'ukuri kwe. Ubundi kuki utabonaga ko ari njye wawe? Nabura ati igihe cyari kitaragera. Noneho igihe cyageze. Igihe cyageze ubu nibwo nyine. Nizere ko uri buhite unyereka iwanyu. Ah, ibyo ngibyo ibyo nabyo. Ejo kare. Mwereke beri ibyo mubwire nti niba nihebeye. Sibyo? Ibi nari ntegereje. Ndumva nta amagambo yashize. Uraruhutse. Noneho ndasinzira. Ni ukuri noneho ndasinzira. Si ukundeba urabona nasinzira. Urabona wasinzira. N'ibintu wankoreye nabihindutse. Ibyo byirengagize byibagirwe. Andebera none abakire bacu se nabo byageze uko. Yego. Hey. Se burya n'abakire bajya barwara amazi. Mundeke hayira nyine turabona, ndabona nawe wowe ushaka kumujyana byarangiye. Man, siko ibintu biri sérieux, man. Hey, Kenny, Kenny, we Kenny. Man, siko apfuye, man. Kenny, hey. Kumana kirimo na password. Kenny, Kenny. Kade? Kenny, Kenny, we Kenny. Takaswe. Kenny, we Kenny. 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 Wait. Kenny, byagenze bite? Byagenze bite? Aha ngaha ndi ni heza. Mu ishyamba, man, nsanze uryamye hano tu. Fata phone yawe, man. Ese wabaye iki? Nsanze aha ngaha se. Usanze uryamye aha ngaha tu. Aha ngaha, aha ngaha. Wabaye iki se? Nari ndyamye aha ngaha, nta bantu bari bahari. Ese umeze neza, man? Nyine nta bantu bari bahari, ndyamye hano. Ni njye uhari tu. Abandi se bari he? Ni njye uhari tu. Usanze ndi gukora iki? Ntacyo, uryamye, man. Ese wabaye iki? Nyine basi uramana panambaza ayo basi ngo uhembere ibyo mureke. Impembe iki se? Haza abantu bakiri mwigize iki? Urampemba iki? Panamba yawe ntariho. Aya mazi ngususa y'ibiceri bingahe byo kumara? Nyine manamba yawe nta kibazo, nta kibazo. Sibyo. Nta mafaranga yawe nshaka, amazi. Amafaranga yawe nshaka. Amafaranga ushaka? Nta mafaranga yawe Basi nshaka. wakihangana nyine kuko kuri serivisi umurere reka basi reka. Ugira ute se? Ese bakire Gira namba yawe, mwigize gira namba yawe nta kibazo. Ugira ute se? Namba igikoresho. Nari ndyamye noneho basi manamba yawe. Koze zishyiramo nkoherezaho ibiceri ntariho. Upfa basi reka nkubwire. Basi noneho reka ibiceri tubyihorere. Manamba yawe basi. Ese urambaza iki kwambwiye? Basi manamba yawe. Wambwiye ko utashaka mu buzima bwawe, urambaza iki? Nyine ihangane. Njye nagutabaye nk'umuntu nasanze ku muhanda wese ufite ikibazo. Nyine basi manamba yawe nza kukuvugisha byonyine gusa. Mvugisha iki se? No se hari ikibazo ko Shaka uwinyuma arasa aho ntuye. Oya. Eh. Manamba yawe byonyine. Sibyo, ihangane, sibyo se? Eh, none ubona uburyo uzaza umenya aho ugiye hose. Oya nyine ihangane manamba yawe. Ishyiraho nta kibazo. Reka abajene b'iyi minsi mwigize ibihe. Ese ubundi mwagiye mu biyobyabwenge bike, man? Asebye tu. Kandi ubugome namukoreye bwose niwe untabaye. Noneho iyi nkuru iravugwa hehera. Ndagaswe ubuse ubu niba hari abantu bambonye man noneho ndarutaye ndagaswe. Baje noneho nibambwiye ati naryamye mu muhanda n'ikintu cyakoze. Jya neza wigendere tu. Inshuti gusanga ku nzira ariko wamuhamagara. Wamuhamagara basi wenda. Ado. Niki bimeze bite se? Bimeze neza. Gusa nyine nari nzi ko utari bunyitabe tu. Nyine tu ntiriwe mvuga byinshi, hari agaserivisi nshaka kukwisabira nyine tu. Waretse uri kumva? Nyine wumva nyine nkubwire. Se wakumvisha nkakubwira. Basi waretse tukazahura. Basi nkabasaba imbabazi ku byo nabakoreye. Byonyine nkabasaba imbabazi ku byo nabakoreye gusa nicyo kintu nshaka cyonyine. Okay. Nta kibazo. Uranangukira. Kubwa byemeye nta kibazo. Ejo bundi man, siko mu gitondo ndi kuza nyine tubarana nigiriye ndi gushaka ikiraka, nahuye na Kenny. Keni, Keni? Mwana, Kenny man yabaye umwana mwiza, yarahindutse bwa danger nyine. Twahuye paragisida, usanga yaravuye muri siporo kuko yananiwe, yaguye nyine hasi mbona. Ubwo rero yagutetseho imitwe nawe uremera? Twanditse namufashije. Njura ndamuzi. Gusa ushobora kuba ko yabigiye. Yakubonye aba agutetseho imitwe, araryama hasi rero kugira ngo ugire ngo ya Yigushije. Yigushije buriya, uriya wamumenyera. Nyine man. Kandi wasanga wamwizeye ngo yabaye umwana mwiza, nta bwana bwiza bwe. Yarababaye pe, yarababaye birisiri, nabibonaga imaze kujya yari guhumeka, urumva nyine man yarababaye kuri rwa rwego ndashobora kuba. Ah, oya shu, ntihakagire umuntu umwe ukubeshya ngo wemere. Umva nyine, ikintu nyine yansabye ni ikintu byaje nyine wagira n'isoni, aramwaragurika cyane, maze kumubyutsa akaza ambaza ngo ahane nyine ubona ameze nk'umuntu utaye ubwenge. Yabyikoresheje babe, wanyumva. Nyine noneho akantu yambwiye sura kantu nyine yambwiye ngo asabye imbabazi kubya nyine yampamagaye kuri phone, yasabye ibintu yanjye ndabyumva, yampamagaye nyine, ariko nyine wamunaye ifite akibye kenshi nyine ngo urumva ngo mpereza nimero yawe ni ukwishyura ngo ibyo wankoreye byose. Nyine nta mafaranga nkeneye. Arampamagara arangije gusa mbona ampamagaye umwana. Yaguhamagaye? Nyine yasabye imbabazi kandi arashaka mufate sawa. Uzagira gute? Amufatira iki sawa ubu? Asize nyine ngo dusabe imbabazi tu. Ari kukuyorobeka we yakubonyemo ubuhumyi nyine. Bimeze bite se? Kandi. Musanze ayira bite se nyine nandi kuguhamagara mbona numfashe, nsubiza nta kibazo. Bimeze bite? Ni ikibiti se? Nyine ndi kuguhamagara mbona numfashe, nzi ukuntu ndebye mpita mbona muri hano hafi nyine. Yego. Ari hafi, urakora iki hano? Nose hari ikibazo kuba ndi hano? No babe. No. Urakora icyo ninde ugutumiye hano? Nyine hari ikosa nkoze se basi? Uri yegura ariko cyane se, ubwo uri kujya hano ahangaha? Babe, Nyine ni iki Imana ikeneye? Ntabwo Ken yahinduka. Kenny yasabye imbabazi, ananira ko yifuza kuza kugusaba imbabazi, njye namwumvishe pe. Please, gerageza nawe. Uyu nguyu ni umutekamutwe, ubwo se wamwumviraga Ni iki? ukuvuga ngo sibyo, nyine nyuma y'ibyo nabakoreye nyine natekereje, ndavuga ngo ibintu ndimo ntabwo ari byo. Noneho naje ndavuga ngo ntitumye kwiruka nyuma y'umuntu utagukunda, nyine mbona ni ugutegura n'umwanya, ndavuga ngo reka nse mbasabe imbabazi, sibyo, noneho basi nzanazimfashije. Ubwo nyine we yagufatishije tuwemeye, wemeye. Afite chéri wiwe. Iyo nshobora kuzaza kubasaba imbabazi ndi kumwe na chéri. Afite chéri? Afite chéri. Nabyemera mubonye. Basi mwabinyemerera se basi? Oya, nabyemera mubonye, uzabanza umunyereke. Basi nimunyemerere ejo tuzahure nyine mbasabe imbabazi ndi kumwe na chéri. Nawe azaba ahari? Ibyo bituma nzamuzana tuze gutuma. Azaba ahari babe. Haba hari ntaribi, nanjye nabikora. Sangahe? Mwebwe nyine njyewe n'aka kanya njyewe nagenda, gusa ubona amasaha nyine yagiye, ariko ejo nka saa 9. Uzatubeshye dore ko uri umubeshyi. Ntabwo njya mbeshya, njye narahindutse ariko. Dore Imana izatuma nongera gutekereza ubundi buryo nshobora kuba nasezerana nawe. Narahindutse. Warahindutse? Nizeye, narahindutse. Zere ko uduhaye amahoro birangiye, ko ubonye chéri wawe birangiye. Njye nyine nzakubasaba imbabazi. Muzasaba n'imbabazi ariko mama wanjye mwatutse. Nawe nta kibazo, na mama nzamuzana ziwanyu nyine abasaba imbabazi kugira nanjye singereza yari amarangamutima. Ntari bi ubwo tuzavugana mwana, jama njye mba mbyumva Ese mwana. murabyemeye? Njye ntarebe ibi. Ikibazo ariko muzehe muri kumwe n'uwo musheri Oya, njye wawe. nzaza ndi kumwe nawe. Urebe. Sibyo? Bro, ntaribi imana, ntaribi kabisa. Umusa ntaribi nawe. Ejo uzandabure tu. Koko yahindutse we, siko yahindutse. Mva nkubwire rero gahunda ukuntu zimeze, uri kumva? Ntaribi ndabura. Ujya gufata ikirahure, njya guha kano ako kaboro kariho uburozi bisanzwe, uragihanaguzamo kugira ngo bataza kugaragara, ukimenye umeke sure neza igikombe washyizemo, uracyohereza kari agahungu. Bro, njye ntabwo nakica. Wagiruka kuba akadage wa muginga. Njye ntabwo nakica. Ndaguha 100,000. Kandi nyine no mu bebe arankunda tu. Nawe reka ntabone rero kumusaba imbabazi, nawe nyine yarabimbwiraga nkabigira ibintu bya blague kandi ari sérieux, sibyo? Nyine tu twari tuje kubasaba imbabazi, basi mubaze uduhe. Kumva n'ubundi usabye imbabazi arazihabwa, ntabwo twazibimariye, sibyo be? Hari ikibazo se? Urumva nyine tu Nyine tu irengagiza ibintu byose byabaye, wumve ko nyine tu mwese umuntu aba aranyuzemo ari sinyirike ni wa kera, nabaye undi mushya. Wabaye mushya. Nyuma yemeye gusaba imbabazi, of course ko nta mpamvu yo kutamubabarira, ahubwo si family ye yabyumva ko family yawe twahira nyine bimeze bite? Ubundi wowe wabanje kubusaba imbabazi cyangwa ugiye guhera kuri twe dusaba imbabazi, after ujye no kwa mama wahira? Kumva nyine tu mpaye imbabazi kabisa kandi ndabishima umunsi, sibyo se? Nyine tu dukomeze tube inshuti bisanzwe mu mwana. Ntabirenze ahubwo, cheers, cheers neza. Hirya nko kubeka amatungo ati aha ngaha twe twagiye nyine to. Aha mwari muri he? Hari Igisenyi. Naho ni Igisenyi. Garuka mani, garuka, garuka. Ari danger. Waje, waje mani, kibazo. Ntabwo udufoto twiza. Ndi kumva n'andi mafoto kandi kandi mafoto twagiye. Hashobora kuba haba hari umutekano wa danger. Nakabone kantu nkora kandi muri Simba mu matama mana hari i Kigali nyine ntabwo uranywa. Waza abakire mani. Ariko nabanje no gukorera downtown gusa nasa. Ira. Sawa, musukire, tanga keya. Sorry. Hasi mani, se buriya azira famille uzazihuza bite? Ngenda bikunze kabisa. Bakomeye se? Sema, nanjye dufite mani, wowe sema babazane mani, sibyo se? Birenze ariko. Wowe babazane kabisa. Namwe muraberanye, ujye mbabarira, uzi ko anyambwira ngo turaberanye, turaberanye. Nyine ntabwo menyereza gato, sorry, tujye ngo hagati hagati ya telefone. Ngire mpeke yashira. Bize neza bro mani, imbabazi twaziguhaye tu. Nta kibazo. Umeze gusa, umeze neza ko ndeba. Ikibazo kabisa. Umutwe wagira ngo harimo za gare, umeze neza. Wabaye iki be? Oh, wari wasanga zikugezemo, kuki muba mwanyweye inzoga? Inzoga se ese byatuma ufana nawe ntabwo? Nta kibazo, umeze neza. Be, yabaye iki? Umeze ute? Ni cyo kibazo se? Agize ikihe kibazo? No. What? What's problem? Ibi bigeze bite? What happened? Ntegereza mani. Bigenze bite? Uhamagare seriveri. Seriveri mufite nimero se? Mwari muziranye? Mwari muziranye? Yo, bosi wanjye arapfuye, apfuye atanyishyuye, yari yambwiye nyine. Utagize gute? Apfuye atanyishyuye. Mufitanye gahunda se, muraziranye? Niba ukuntu byari byagenze, yaje arambwira ngo mfate igikombe cy'uyu nguyu nyishyiremo uburozi. Cyane. Maze cyande? Cyawe. Uyu ngo niwe ukinyweremo? Iyi aba ari we ukinyweramo. Uyu nguyu? Uyu nguyu. Ubu be wanjye niwe uri gupfa kuno. Ni wowe. Mwari mwabipanze? Muhamagare Nyine wumva muganga ukuntu we. byagenze. Muhamagare. Kumbe urucira mukasoro ugatwara nyina. Niyo mpamvu icyo gihe wahinduranyije ibirahure. Umutekano hano wizewe 100%. Bose igihe yari yambwiye ngo Tuve muri ibi bintu tujye kwa muganga mbere. Uyu niwe nyine wanyweye nyine nta kundi. Babe, ibi ni ibyawe. Turi wowe undi uwo ni wowe ukuye. We tumujyane kwa muganga. Tujyane bose kwa muganga n'ibiki? Gusa wumva amafaranga ariyo ababaje. Bose wumva utanyishyuye.